Nzabagira umuti. Nguyu. Nguyu. Ubwo kwari ukujya kuri bisi, ubwo twazaga ngo bisi rwose hariya za Onatracom, icyo gihe ubwo hitwaga RTP. Noneho rero ubwo ugahereza umushoferi, ukamubwira aho azarunaga. Ngiye kubaha urugero nk'ubu nkanjye igihe nashakiye inkwano yanjye nakowe yaguzwe 10,000. Inkwano yawe ni ibihumbi bingana n'10,000? Byari ibihumbi. Uramwica, uramwirukana, uramukoza ibiki? Ubu ari byiza. None se Uraseka. Akagira gutya, akagira gute, nuko ubwo role yanjye mba nayinjiyemo bitewe n'ukuntu, ni urugero, reka n'ibitambaro by'abakecuru, ubwo ni nk'uku nguku, reka nze Bakinireho. Niyo mpamvu urushya. Hello my people, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza. Aha uyu munsi rero ntabwo ndi njyenyine. Mbere na mbere mbanje kubasuhuza, mbifuriza intangiriro nziza z'umwaka, kugira ngo uyu mwaka uzababere mwiza, ndabibifurije. Aha kuri Shyaka BTV Show rero ntabwo ndi njyenyine, mfite umushyitsi, muri kumubona. Abantu bamuzi rero dushyireho hejuru. So ubu rero agiye gutangira atwibwira, wibwira abakunzi ba Shyaka BTV Show. Nzi neza ko bakuzi cyangwa bakwitiranya, kimwe muri ibyo. Byose. Birashoboka. Ubu noneho agiye kutumara amatsiko, agiye kutuganiriza. Mana yanjye, ko ari inararibonye! Tuguhaye ikaze kuri Shyaka BTV Show. Bakunzi ba Shyaka TV Show, ndabasuhuje, ndabasuhuje kandi mbabwira nti nkundire uyu mukobwa wanjye. Yego. Umukobwa wanjye ndamukunda cyane, kandi namwe mumukunde. Ngira ngo rwose muramuzi, uyu ni Ntakwasa, sibyo? None arambwiye ngo nimbibwire fori ndinde, bakunze kunyita nde? Tubanze tuganire aho ngaho, nimumara kumbwira cyangwa nibibananira ndagisubiza. Icyo nzi cyo byaza gucanga abantu benshi bakuzi ku mazina menshi we. Ubundi muri make twiganirire ya muzi ko nitwa mu mazina yanjye data yanyise ni Kakuze Cecile. Cecile. Ye rwose, ku yandi ya yandi muzi nimwe muzajya muyiyuzurizaho. Harimo Mama Devu. Ibyo ni n'ayandi, nimwe muyiyuzurizaho. N'ayandi, Ubwo n'ayandi. Muyanshyire muri commentaire, niho menya ko Bakuzi. munzi. Aha. Ye. Ubuse uraza kuduhirara ko tutagiranye n'amatesite akomeye? Ni byiza cyane. None se Mama Devu, reka Karame. dukoreshe Mama Devu cyangwa se dukoreshe Cecile? Na Marigarita. Cyangwa se Marigarita. Abamama manzi ko ngira amazina menshi. Mama Manzi. Nta n'ahandi nari na Kamariza, ni menshi. Ubundi ugiye mu by'amazina bwakwira mu gake. Ubwo nawe ntubura irindi, nawe unyita, yego Mana yanjye, nawe unyita. Ubu wasanga muri commentaire mujyemo mu tuvuge. Ushaka hari Ari buhure ari amazina nk'atanu asa icyarimwe akurikiranye. Oya, buri muntu uko anzi, aho unzi, aho waba warambonye, mfite iryo nitwaga, na hariya mfite. Mumbabarire zayashyireho gutya gutya gutya. Tugiye muri comment. Ubwo uzagira icyo ashaka akazabaza, ashaka akanimero kanjye, umukobwa wanjye uzamubaza azazikubwira, maze umbwire uko wambonye kiriya gihe. Hari n'ukubwira ati: "Yewe we, yankoreye byiza." Hari n'abawundi ubwira ngo: "Yewe we," ngo: "Uyu ni akasamutwe," ngo: "Uyu None se Mana we. Uzambwire, numara kumbwira impamvu, nanjye nzajya ngusobanurira impamvu mba nakoze biriya bintu. Urakoze Aho cyane. kujya muri comment bakakujajinga batazi Yes, impamvu. impamvu. Muzambaze nimero yiwe. Nzayibona. Wowe umpamagare umbaze. Ahubwo noneho akandi mbasabye, burya ntukajye wirirwa ngo yewe ngo nibamuvanamo. Hari aho njya mbona nsoma nko muri commentaire ngo "Iwe, ngo nzongera ngo kuyireba Nk'uko uyu mukecuru yavuyemo. Ngo ari uko iyi, ngo ari uko ngura yavuyemo." Oya. Waba uzi impamvu ari Waba uzi gukina impamvu ari biriya? gukina. Kuko mu busanzwe ntabwo ari uriya. Uyu muntu harimo abantu benshi, sibyo? Twagiye. Twakomeje. Mama Manzi, Karame. Mama Devo, mama yo, kugira ngo menshi. Kugira ngo wisange muri ayo mazina yose, biba bimeze gute? Byagenze gute? Kwisanga muri ariya mazina biba bitewe n'uko mba nakoreye henshi. Nabyise gukora kuko ni akazi. Ni akazi, yego. Kanaka aba yampamagaye nkajya kumukorera, uriya akampamagara nkajya kumukorera. Ubwo iyo mpageze nsanga yanyanditse ko ndi Kamariza. Uri Kamariza cyangwa uri kanaka. Cyangwa ko ndi kanaka. Yego. Aka nubwo bashobora kukwita izina nk'iryo ngiryo, bitewe n'ukuntu, ni urugero, reka n'ibitambaro by'abakecuru, ubwo ni nk'uku nguku, reka nze Bakinireho. Niyo mpamvu urushya. Impamvu rero aba yampamagaye ati "Ngwino mbere mabukwe." No, mabukwe uzi ufite amahane. Ushobora kuba amabukwe mwiza. Cyangwa se ngwino uze umbere mabukwe, uri mabukwe mwiza. Cyangwa mubi. Cyangwa mubi. Ku bw'izo mpamvu rero nivana mu wo ndiwe. Wivanamo Njyewe ukakuze Cecile tuzi. Nzi Marigarita musanzwe muzi nk'uwo nsanzwe ndi mu ikaritsiye, ngakora cya kindi wasabye. Burya rero iyo ubona nagishyize mu bikorwa, niho ahandi muvuga ngo ngo uyu ni akasamutwe. Ndagira ngo nyine mwebwe turi mu kubyina tuvamo, mwe musigaye ugomba kuvuga uti "Mukecuru Marigarita yajyaga agira gutya, akagira gute." Nuko ubwo role yanjye mba nayinjiyemo. Naho uyu utayinjiyemo rero bavuga ati "Urasakuza." Yavuze, twamubwiye kugira amahane, Amahane. none arimo araseka. None arimo araseka. Ubundi se mu buzima busanzwe iyo ikintu kiguteye umujinya ntutomboka? Ngise gutomboka. Yehe. Iyo ikigushimishije ntuseka, uraseka? Iyo ikintu kikubabaje ntabwo urira? Urarira. Niyo mpamvu rero ubwo mba n'abakiniye kuriya, kandi nimuze, muze tugihumeka, tugihagaze, tugishoboye. Twige. Muze mwige, mube akakobwa kanjye, unkurikire bigenze gute. Naho ubundi ntabwo ariko umuntu aba ateye. Ntabwo ariko umuntu aba ateye, ariko nanone hari undi muntu njya mbona musa ahantu burya ukuntu. Uriya rero nawe dusa, ni impanga yanjye. Muri impanga? Turi Muri impanga rwose. Buriya atuye hariya kuri 40. Kuri 40. Nawe ari hano, ariko hari sinema zimwe na zimwe nawe njya mujyanamo. Hari ubwo maze kugira iyi mpanuka ubona nk'uku gutya, ukabona ngenda narabaye Ufite gutya. imbago. Yego, kuko namaze igihe kirekire nyine naraheze, imbago, mba kwa uryamye muganga. kwa muganga. Naho mviriye kwa muganga, mara igihe kirekire mba mu rugo. Hari filime nari natangiye nyigejeje hagati, ku buryo batari kubona uko babigenza ngo banyice, mbese nari nasubitse. Ntabwo wagombaga gupfa. Ntabwo hari ukuntu iyo bavuga ngo yarabuze, ariko hari ibyo biranga. Hari ukuntu babura ukuntu bakuburisha, Voilà. bakabura ukuntu bakwica, bakanabura n'uko bakurwaza. Bitewe n'ibyo nari na Watangiye. Nk'ubu nkavuga nti "None se kuki?" Kandi ari inkuru nziza, namwe mwese mwari mugitegereje. Kutubwira rero. Noneho ubwo kuriya kota kugira ngo byari kubagora, kandi ubwo twari twimbitse ikiganiro, no kugira ngo abone ukuriya nawe agikomeza, kandi bitewe n'ukuntu yari yayiteguye ifilimi ye, bibamubera ikibazo. Nta kindi, ubwo namwoherereje ifoto y'impanga yanjye. Maze kuyimwoherereza, Ambwira ko nawe byamuyobeye. Arebye, abona ni wowe. Abona ni njyewe. Ubwo rero wowe wirinde kumuha ibigambo byinshi, use umwandikire dukeya ari bushobore, kuko araba ari ubwa Ako mbere. kanya. Yaragiye ariko arabishobora. Abikora neza. Abikora neza, biratungana, nyamara arakina. Arakina bene. Hari n'izindi nakunze kujya mujyanamo, tukagenda nuko. Iyo ni impanga yawe. Yeah. Kubatandukanya, njye hari ahantu nigeze kubona ikiganiro mwakoze, kubatandukanya biragora. Hari umuntu ushobora kubatandukanya ngo ku menyo, ngo sinzi Nubwo iyo abona nkuko turi hamwe, ashobora kubona uko turi hamwe, ukavuga ngo uriya ngo afite Inyinya. akanyinya gutya. Ni uko ubona tuba turi hamwe, ariko tutari hamwe ntabwo Ntabwo bikunda. Byavamo. Yeah. None se nshaka ngo utuganirize cyangwa se utwinjize muri sinema yawe. Urumva ubimazemo igihe. Ese mu gihe wabitangiraga, wumvaga uzubaka izina kuri uru rwego? Ese igihe nanone wari ugiye kubijyamo, nk'ubu wenda ubu ni uko imyumvire igenda ihinduka, bo ntabwo bafataga ko n'ubundi umuntu w'umukobwa cyangwa se w'umumama ugiye mu bintu bya sinema aba ari uguta igihe? Okay. Ni ukuvuga ngo navuga ngo unshimiye ahandyaga. Ibi tukibitangira, kuko muri 2013 sinema rwose, 2014, nta bakinnyi bari bakabaho benshi nk'ubu ngubu bari batwebwe. Bari bamwebwe. Kugira ngo nze nkurure rero, we mama, njyane umukobwa wawe. Byari Ehehehehe. Njyanye umwana mu rugo. Byari ibibazo. Noneho bagira ngo kuko icyo gihe byari bikiri ama CD, ntabwo byari byamera nk'ibi ngibi biri kuri YouTube. Baraje kuko hano inyuma ku Kafa. Kuri Kuri CD bandikagaho. CD hanyuma ukabona amafoto yacu ariho. Noneho niba wenda ubwo wakinnye, ubwo twaba turi kumwe n'abariya ba Nyagahene muri icyo gihe cyacu, n'abariya ba Samusure n'icyo gihe, n'abagasasira, bariya twabaga turi kumwe, bakabona wenda nk'umwana w'umukobwa wenda bimeze gutya, umwe ijosi riraha, undi riraha. Babegeranyije. Babegeranyije. Ati, ngo w'umuraya rero. Ngo mwamubonye? Urashaka kugira ngo mujyane nka biriya nabonye Devota yari aryamye na ntuza. Ibyo ntabwo ababyeyi Ntabwo babyumvaga. bumvaga ko Ntabwo bageraga babyumva. None icyo gihe tugitangira, amafaranga twari tuyafite pe. Nta, ni ukuvuga ngo umuntu yabanzaga akaguha script, twarasomaga tugashyira mu bwonko. Ugashyira mu mutwe. Ugasoma, ukareba script, ukareba n'ibyo wahawe, niba ari bya bindi bazajya bagutuka, ubwo niba ari bya bindi bagutuka, ubwo hasigaye ni ugutega ingorofani amafaranga. Mwayozaga igiti. Noneho ubwo uyu mukobwa, umwana w'umukobwa, uri umukobwa, urabona azabona abagabo gute? Azabona uwumuranga gute kandi ari mu basore? Mwamugize kuri Kugira ngo ujye kubisobanurira umubyeyi byabaga bigoye. Ubwo ni nanjye nkajya gushaka abakinnyi bya gutyo, bati turashaka nk'umwana w'umukobwa, mama. Okay, kugira ngo nze nkabanza umwana w'umukobwa ndamubwira, akumva araryohewe. Kugira ngo njye kubibwira mama wamubyaye, mbimwinjizemo kandi mwereka ko ari no gukorera Ari amafaranga, ari akazi, ngo none se bakibaza ngo ko twabonye bakina baryama. Okay. Reka ngo mbahe nk'urugero iyo filimi ntabwo nibuka uko yitwa. Uriya Nadeje uri hanze wakina ari na Nana. Muramubona ye. Nadeje twakinnye ahantu filime ari umukobwa wanjye, aza kwinjiza umusore mu cyumba. Noneho kandi ngo ise rero yaramufuhiraga, ise yari Diyaro, muramubona. Diaro, yego, yego. Noneho kandi twari twarashyizeho umuzamu yari Gasasira. Noneho agiye kuzana Deje, noneho haraza akora mu ishakoshi, atera akantu ahantu umuzamu aramwinjiza. Ubwo twari twarashyize, ise yari yashyize umuzamu Wo ngo hatagira kumurinda. umusore, ngo hatagira ngo umusore ngo winjira ngo mu nzu. Uzazana Nadeje, azazana mu rugo. Ubwo Nadeje yakinnye yamushyira mu cyumba cye, na ndetse ise yaza kugera aho iba agiye kumuhamagara cyangwa ngewe umwe umwe, kuko ntiyakingura. Nanjye nka nyina w'umwana nti ariko umwana uramuzindukira umushakaho iki ko akiryamiye? Yavuye mu kazi ananiwe, araryamye, mureke. Naho Ari kumwe kwaje nawe. Kwaje. Nguhaye urwo rugero. Aza kugera igihe umukobwa nanone biza gukina, biza kugaragara ko harimo umusore, barabyerekana. Yeah. Bivuge ngo umubyeyi wese yahitaga yumva ugiye kunyigishiriza umwana biriya bintu nabonye. Bakumva rero ko ngo buriya ngo niba bagiye mu cyumba ngo hari icyagiye Hari gukorwa. ibyakozwe. Ii, ngo hari ibyakozwe. Noneho. Kugira ngo rero mbibabwiye nti mva rero, ati ntireka nkubwire rero, ati buriya iyo ubona bari hariya, ati Ku ruhande haba hari haraba hari abantu bari mu kubifata. Babifata gute? Babifata bate? Babifatira Kandi he? ibyo ndeba biriya ari byo barimo bakora. Ni ntoya, ati ni abamufotoraga. Nireka mbibwire, ati ni buriya hari uba ufite icyuma twita kamera, arimo afite amafoto afotora, ati hari n'undi ufite igifata Igifata amajwi, amajwi. Ati ni hari n'undi Urumuri. rero Ufite itara. Ufite itara, ati ni hakaba n'undi rero, ati nyir'umukino ufite igitabo Ari gusoma. ari gusomera abantu. Ni ukuvuga atari nk'abantu Benshi barenze batatu, bahari. bane. Akumva atabyemeye. Ese ubundi abadukurikiye mwe mwumvaga biba bimeze bite? Mujye muri Numvaga biba comment. bimeze gutya Yeah, Wumvaga ako kantu. Nyine bari abakinnyi, wenda urugero nk'ukina ari mu buriri, ntabwo mwumvaga ari byo koko? Nanjye niko numvaga. Ehe, hanyuma se ubu bwo ho urumva ko ngerageza ko ab'icyo gihe ntabwo babyumvaga. Kugira ngo umwana w'umukobwa, nkurikiye ku kibazo wambajije, njye kumugobotora mu maboko ya nyina byari ikibazo kiremereye. Ariko uko amajyambere agenda aza, ibyiza bigenda biza gahoro gahoro gahoro, byagiye kubashiramo hashize igihe kirekire. Ubu ngubu- Nabwo kandi bigaterwa no murabona mama Nick twabaga tuba turi kumwe akenshi, iyo mubona turi ababyeyi. Ababyeyi. Ikindi cya kabiri, turi ababyeyi. Ngiye gukoresha ijambo abagore, turi abagore bafite ingo bubatse. Bubatse. Mfite umugabo, mama Nick afite umugabo, Abana. kuko twatangiye icyo gihe twese dufite abana. Ariko yajyaga kumurekura Ari urugamba. Urakoze cyane. Mana yanjye, ndi kumva mfite ibintu byinshi byo kukubaza. Iyo tuganirire nyine abatureba, nanjye mba numva ari byiza cyane. Wumva ari byiza. Yes. None se ukurikije uko nyine iterambere rigenda riza n'imyumvire ya mbere n'ubu, ukuntu babyitabiraga icyo gihe n'ukuntu ubu babyitabira, ubona Data we, ayiwe data we, ayiwe data we! Icyo gihe nakubwira ko byari bake. Byari inyuma, mbyite ngo byari bisinziriye. Ubu none ugiye kuvuga ngo ubu noneho byabaye byiza, abantu barakangutse. Noneho ni umurimo nk'uwundi, noneho abantu barasobanukiwe. None se ku bundi bihoreraga bakareba biriya by'abazungu, kandi ntiyumva urwo rurimi, yabona amukubise, ayiwe aramukubise, Akaba ko azi ngo arakaye, aramwishe koko. Aramwishe kandi atumva. None ubu twebwe biriya dukora, njye nkora ibintu biriho muri sosiyete, mu mu buzima busanzwe. None ubona rero uri mu gukora kuriya, ni urugero wenda reka nihutishe mu ifilime abantu benshi cyane bazi nakoze, nk'iriya yanjye na Fabiola mu Mariya y'urukundo Mu kwa Marira Manzi. y'urukundo. Aba nyirabukwe benshi si kuriya bakora abakazana babo, bakayobya abana ba umwana w'umuhungu yarashatse, niba yamaze gushaka umugore, Nta burenganzira we mubyeyi urakurikirana umwana w'umuhungu mushaka wiki? Noneho bivuga ngo urabona ko twabaga mu nzu imwe, nkumva yuko umwana wanjye Manzi niba yamaze gushaka umugore, agomba kuza asanga umugabo, umugore we. Umugore we. Njye rero numvaga ko agomba kuza mama Ari nuko, we hayeri. Mama nuko urumva ngahora ntashaka ko Fabiola Manzi yubaka urugo. yubaka urugo rwe, ngahora ntashaka ko agomba kubungabunga urugo rwe, mbese nkamubuza umutekano. Biriya rero nakoraga ni ibibaho. Uti kubera icyo wabikoraga? Mba ngira ngo ese mukazana nubona ugeze hariya muri ruriya rugo, Ugahura Shyaka, n'uriya muntu. ukabona uhuye n'uriya mukecuru umeze kuriya, uzabyitwaramo gute? Uzataha. None se wowe musore, niba wubatse, mama waramukundaga kandi nawe aragukunda, none umugore wawe uramukunda nawe agukunda, abo bantu uko ari babiri ugiye kubyitwara mute? Niyo mpamvu rero muba mubona mba nkora biriya ngo mbese nubona bigushyikiyemo Uzabyitwaremo. uzabyitwara mute? Musore, ngiye kukubaza, mwebwe mu buzima busanzwe, ubonye mama ateye kuriya n'ayo mahane, eske mama uramwica, uramwirukana, uramukoza ibiki? Eske umugore wawe uramwirukana, uramwica, uragira? Abo bantu uko ari babiri ni inshuti zawe z'amagara. Nta n'umwe ugomba gusiga. Mama ni rafiki yako 100%. Umugore wawe ni rafiki yako 100%. Abo bantu uko ari babiri urabigenza ute? Ubwo rero mbagira ngo mbikora kuriya ngo ubyibaze uti: "Biriya bintu binshyikiye nakora gutya." Ubye wowe musore uti: "Rero kubw'izo mpamvu, nubwo ndi rubanda rugufi, ntabwo nzashobora gukodesha inzu ebyiri, iyanjye n'iya mama, ubwo nawe ngize ingo ebyiri." Ingo ebyiri. Yewe, ugomba kwibaza uti: "Uko byagenda kose, mama ndamushakira agachambrette." Ugende rwose umushyire ahantu hirya y'urugo rwawe, noneho umukazana ajya ajyayo ari ukumusura, na nyokobukwe na nyirabukwe nawe ajya aza ari Azaza ukumusura. kubasura. Aho ngaho muzabana. Niyo mpamvu rero mbakora ariya ni isomo mbagira ngo mbega ni umwitozo. Ni umwitozo. Homework. Ni work aba ari kuduha kugira ngo tumenye ngo nitugera muri za situation tuzitwara dute. Urakoze cyane. None se kiriya gihe hari harimo abantu bakeya, n'ababyumvaga bari bake, ariko kuri iki gihe ababyumva ni benshi, abashaka kubijyamo ni benshi. Ese ubuhanga bwa kirya gihe n'ubuhanga bw'iki gihe wabudutandukanyiriza gute? Okay, ntabwo nabitandukanya gusa, ahubwo uko winjiye mu kintu hari ako ugenda wongeraho, hari ako ugenda wongeraho. Urebye ça va, byose nicyo cya kimwe. Kuko mu buzima busanzwe ni inkuru uba ushaka guha umuntu ukayiryoshya. Ukayiryoshya. Ni inkuru uba ushaka guha umuntu ukayitubya, kuko ni ibintu bibiri. Hari umukinnyi nigeze kumva avuga ngo abakinnyi bo hambere bari abahanga cyane kurenza abakinnyi b'ubu. Nibyo? Oya, aho ngaho arahabeshye. Impamvu nkubwira ko ahabeshye, ahubwo nkubwira nti icyo gihe twari tukiri bake cyane. Ubu rero hari ibyo bigenda twiyunguraho. Mbese nkuko nabwira ngo kera hariho urugero, reka ndubahe bana banjye. Mu gihe cyacu, njyewe ntago nigeraga nirangira umusore na rimwe. Niyo nabaga wenda twakundanye, yego bavuga abantu babona mpagararanye nawe bagira ngo iki. Byasabaga ko umukobwa agomba kugira umuranga umurangira umusore. Umusore byasabaga ko agomba kugira umurangira umurangira umukobwa. Umukobwa, niyo mwaba wenda n'urugero mwariganye cyangwa se mukorana, ariko hagombaga byanga bikunda wagombaga gushaka umuntu uza ku ruhande rwawe. Akajya kubera umuranga. Ay, voilà, akajya kukubera umuranga ku buryo yazaga akaza kubivuga mu babyeyi. Nguhaye urwo rugero, kandi iyo babarangaga urugo ntirwubakwaga se? None ubu aho iki gihe kigeze ngira ngo nta muranga ukibaho, ariko simbitinda. Si mwebwe ubwanyu ntiduhurira hano kuri ibi byuma by'abazungu? Cyane. Ugahita unkunda, nanjye nkakunda, pacu. Pa, capu. Pa. Capu capu pa, agafoto y'iki niyereka. Nta birabaye. Bikaba birabaye, ubwo ntimubana urugo rukubakwa. Voilà, birasa n'ibyo ngibyo. Bivuge ngo iterambere rigenda Voilà. rigira ibindi ryongeramo ryongeramo. Urakoze cyane. None se icyo gihe ko mwayoraga, mwahembwaga menshi? Amafaranga. Amafaranga n'ubu aracyarimo menshi? Okay, amafaranga erega reka nkubwire, byaterwa n'uko icyo gihe amafaranga agaciro kayo k'icyo gihe ntabwo ariko k'ubu Ntabwo ariko ngubu. k'ubu. Ngiye kubaha urugero nk'ubu nkanjye igihe nashakiye, inkwano yanjye nakowe yaguzwe 10,000. Inkwano yawe ni ibihumbi bingana n'10,000? Byari 10,000. Umugabo icyo kwitaga ngo fiancé. Ubwo fiancé wanjye Niyo nkwano. Kandi yohereje yaramuvuye, yohereje 8000 mu rugo iwacu. By'inkwano. Yes, by'inkwano. Data agiye gushaka inkwano asanga inyana y'8000 ntiryoshye. Yewe data! Araza ati: "Noneho rero mva se mwana wanjye, Niko nasanze byakaze. inyana itameze neza." Nti: "Ntese bite papa?" Ati: "Nk'10,000 nibyihorere." Icyo gihe twakoreshaga kwandika akabaruwa rero. Uhita umwandikira. Ubwo ndamwandikira. Ati Kuko ubwo nabaga iwacu iyo ngiyo ku Hakurya. ivuko mu karere ka Kamonyi. Kwari ukujya kuri bisi, ubwo twazaga ngo bisi rwose hariya za Onatracom, icyo gihe ubwo hitwaga RTP. Noneho rero ubwo ugahereza umushoferi ukamubwira aho azarunaga. Habaga hari nk'iduka riri aho ngaho Akarisigaho. cyangwa aho ngaho akayihanaga. Hari umuco. Izina ryanditseho, bakabona handitseho kanaka. Uyitoraguye wese akabona akagenda akayimugeza hanyuma y'icyumweru, hanyuma y'iminsi 3, hanyuma y'iminsi ingahe. Nuko aza gusanga mubwira ko icyo kibazo Baramwandikiye. cy'amafaranga namwandikiye haburagaho 2. Inkwano 2 200,000 bye aza kubyohereza, byuzura 10,000. Inkwano yangahe? Inkwano y'10,000. Aragenda bagura inyana nziza bien. Nuko nza gukobwa iyo nyana. Iyo Urumva nyana. ko ngo rwongeye ibyo 10,000. None se bana banjye, iki gihe ibiro 2 by'inyama ubwo byo bivuyemo? Habiri. Nta birimo. Ngayo nguko rero. Kandi icyo gihe. Kandi icyo gihe nguhaye urwo rugero, niyo mpamvu mbwira nti bitewe n'izo sentiments by'icyo gihe cyacu, ayo mafaranga yari afite akamaro. None ubu ngubu n'uwaguha 30,000 none twicaye ahangaha, wajya guhaguruka ahangaha, hari icyo byari byakamara kwipura yakubanywa na nijoro kugira ngo urye neza. Yes. Icyo gihe nubwo yari afite akamaro kayo. Yari afite akamaro kayo. Ni nayo mpamvu mwumvaga ari menshi. Ubwo waguhembaga 2 wabaga wumva wayoye. 2,000. Ntabwo ariko twakoraga. No, twavuganaga amafaranga umubare runaka, kuko wabaga wamaze gufata script. Kandi twebwe icyo gihe erega impamvu yabaga iki script, bazanaga igitabo kandi umva ko muba mukina muri babiri, ngomba gufata n'ibyawe, ngafata n'ibyanjye, nese namenye uri uri bumbaze iki? Ukuntu ari bukwaranze. Voilà. Bivuga ngo niba Shyaka tubikene nkawe wari agakobwa kanjye, yari agakaza kanjye, ni none se niko Shyaka mwana wanjye, kuki uba watinze koko? Uragira ngo nzabigenze gute? Ugahita umenya n'ibyo ndi bugusubize. Ubwo ngafata nawe ibyo uri bunsubize. Kandi kuko wabaga ari ukwandika, yabaga ari inyuguti ku nyuguti, inyuguti ku yindi, apana ubu ngubu. Naho ubu ngubu wapi, ugerayo ngo nkorera ibi ngibi, ayayayaya. Ubu biroroshye ko. Ah, ubu biroroshye. Niyo hari aho tujya gukina ukabona ashatse gukoresha script, nuko nkumva arimo aramvuna kubera aka kamenyero. Kubera akamenyero. Ariko ubundi en général urebye, mbaza utese iby'icyo gihe n'iby'ubu, ibyiza ni ibihe? Ibyiza ni iby'ubu ngubu. Uzi impamvu ari iby'ubu ngubu? Hari ijambo ngewe nshobora gukoresha wowe utari wabashije gukoresha. Gutekereza. Ye, gutekereza. Iyo nkuru, iryo jambo rikaryoshya inkuru yose, kuko ni ugukurikiza iby'ubwonko bwawe. Iby'ubwonko bwawe. Ni ukuvuga akubwira insanganyamatsiko cyangwa se akakubwira thème mugiye kuvugaho, ubundi buri wese akagenda agwa mu murongo. Urakoze cyane. Digital rero ni nziza. Mana yanjye, ni nziza cyane, ni ukuri. Ibya digital ni byiza. Ni byiza Urumva cyane, yeah. nk'ubu ngubu hari ahantu nigeze kumva ngo bagiye gukoresha casting online. Ngaho da. Ubwo casting online kuko mana yanjye, Cyangwa ariko digital gusa, oya, cyangwa barimo no Erega hari ibindi bindi namwe biriho ubu ngubu, ukabona umuntu aravuze ngo ngiye gukoresha casting, kandi kwiyandikisha ni 2 2 2 2, kandi muri iya casting igiye gukoreshwa barashakamo abakinnyi 10. Kandi hari bwiyandikisha abantu 50. Nicyo nagira ngo nkubwire. Harimo business. Ni business n'izindi. Mana we! So abakunzi ba Shyaka TV Show rero, nizere ko hari ibintu bimwe na bimwe mwize cyangwa se mwasobanukiwe ku bigendanye na sinema. Ubu rero ntumva ngewe nkorana ibintu byo kubaza byinshi kubi, ntabwo nyine njya mbura, ntabwo njya niburira. Ndabaza n'ubu twageza n'ejo nkikubaza. Ndakwiyamyema, nimubumbarize, arambaza ageze ku wa kangahe koko? Ariko hari n'amakinamico ujya ukinamo yo kuri radiyo? Oya, amakinamico ntabwo nkunze kujyayo rwose, sinzi buriya ibyanjye, mbaza sinema. Byayo ni sinema. Mbaza Ariko sinema, ikinamico zo kuri oya, radiyo? Ntibyabura, simbizi, wenda ntabwo ugenda ukaroba akantu kaka gutyo ko kuroba, ariko Ntabwo ari ibyaka ibyo ntabwo rwose wabimbaza ngo ngire icyo mbivugaho. Ubwo naba ninjiriye mu bakina b'ikinamico. Oya. Iyo mu ruhame? Hariya iyo mu ruhame, mu ruhame. Ijya kumera nka filime. Mu ruhame rwose aho naho ndumva turagendana. Mbese nta kubera ko ikinamico zo kuri radiyo ntabwo witakuma kwa kundi cyane. Ntabwo twitakuma. Nk'iyo mu ruhame, nko muri sinema, ntabwo. Ntabwo Hari wita ku ahantu Mana. bijya wenda guhurira gake, ariko Ye, si ni cyane. ukuvuga ngo urabona ni ikinamico biriya twumva baba bavuga kuri radiyo. Iyo bigeze aho guseka, baraseka, ariko ntabwo uba ubonye sens Uburyo yasetsemo. arimo asekamo. Ye, cyangwa uburyo yitwayemo, kuko nshobora kugira ngo nkica akajisho. Ntabwo None se kuri radiyo bigaragara. Voilà. Yego, ntabwo bigaragara. Umukecuru ko ari umuntu wa danger, Yes, kuko ashaka ni ukuvuga ibintu bigaragara. Ni uko, kuko nshobora kuvuga nti none se nti Shyaka, nti wenda nkavuga nti none se ubwo nyine urabona ko iki gikumwe Hari ikintu bivuze. Hari ikintu bivuze. Ubwo ntituvuga wenda cyangwa nkicije, nkajyanye nkasa nk'umukinnyi cyarane. Urabona ko ntabwo iyo wumva ko hariya ari kuri radiyo, ntabwo ibyo byumvikana. Ibi bijya ku mugaragaro. Nibyo Ibi sawa. nibyo sawa. Ni nabyo Nibyo ukunda. Kandi ni nabyo nkunda, kandi ni nabyo nyine wumva ko bihambaye kugira ngo ukore ikintu abantu bakureba, ukiryoshye, ukinoze, sibyo? Hari urugero, reka ngo nk'iriya filime ariya yo kwa Kiramani hariya uvuga wanyitaga Mama Mama Dave. Dave. Ngiye kuguha urugero nka kuriya ariya Foromina ukina na Bijiyobije. Hari ahantu Foromina asetse, ubona ko afite ibere rinini, ati we Akarikoresha. Akarikoresha. Icyo gihe ibice by'umubiri we biba bikoze. Voilà, n'abari hariya babireba Bahita koko babona bavuga signe. koko icyo avuze koko, ukabona ko koko ryabere ko atari Ntabwo ari ukuri faking. Naho iyo yavuze kuri radiyo ati: "Ah, iryo bere ryawe se", none se ubwo ndarireba? Wenda nta n'iriri. Wenda nta niririwe, ariko rero iyo tuvuze nk'uko bavuga ati iryo bere ryawe se, ati nariko kubita, akarivuga koko ukaribona. Ubibona. Voilà. Urumva ko rero biratandukanye. Biratandukanye cyane. Mana yanjye, kumva rero sinema ari ibintu nyine Ni byiza cyane. Ni ubuzima. Ni ubuzima. Ni ubuzima. Ikindi cya kabiri, reka niyo uri hamwe n'abandi, reka mbabwire, iyo wigereye hariya kuri terrain, hariya kuri terrain tuba tumeze neza. Ntago wavuga ngo ndi umukecuru, ngo uri umwana, ngo ni iki. Tuba turi mu bineza neza gusa, dusetsa gusa. Ntawe uvuga, umuntu yajya kuvuga ijambo akavuga irishekeje, umuntu yajya kuvuga akavuga irishekeje. Mbese ushobora kuba wari umaze iminsi wifite Wifitiye stress. Stress mu bwonko, ariko ugeze kuri terrain hariya turi, ah, mbabarira, uvayo Stress disi we. ziragenda. Umutima woze di, mbabarira. Uba wagiye koza. Ari ukoza. Koza roho. Roho, yes. Ah, biga. Yeah. Sha rero ni ukuvuga ngo ubu ngubu rero muri business uri gukora cyane ubu, cyangwa se uri kugaragaramo, ni sinema n'ubundi nk'uko Ni wabitangiye. Sinema nyarwanda rwose, kuko urumva kuva 2013 ni ibyo. Niko kazi. Niko kazi kanjye kugeza ubu. Kugeza izi saha. Kugeza iyi saha tuvugana ubu ukomeje. ngubu, kuva nzaba mba ngihumeka. Werega ubundi umukinnyi wa sinema iyo wabigiyemo, umuntu agomba gukina, umwana agomba gukina bamutwite inda ye, agatangira kuvuga akaciragura, bigaragara ko yatwite, kugeza igihe igakura. Ikagaragara. Ikagaragara, umwana akavuka. Ukamuterura. Ukamuterura, agakomeza, umwana akagenda, kuzageza igihe ushobora kubonganira nkanjye gutya uyikina sinema. Nta gihe umuntu aba adakina sinema, igihe icyo ari cyo cyose. Igihe cyose. Yes. Tuvuge ko sinema rero nicyo gisata wumva nyine. Kandi ni umwuga mwiza cyane. Nge sinzi, numva mbikunze gusa. Urabikunze. Numva mbikunze, yeah. Namwe mubikunda. Namwe mubikunde. Reka mubwire rata impamvu ushaka ko mubikunda. Ni umwuga udasaza. Ukina uri muto, mbisubiyemo, ugakomeza, kuko nta gihe umuntu adakenerwa. Uri muto baragukeneye. Kenera, yes. Uri umusaza baragukeneye. Baragukeneye, yes. Uri umukecuru baragukeneye. Yes. Uri inkumi baragukeneye. Yes, nta gihe sinema bavuga ngo iki gihe ni iki, ngo ya wowe, ngo mwebwe mwararangiye, ngo ntabwo mugikenewe. No. Uhora No. ku isoko. Uhora ku isoko, yes. Duhora ku isoko, niyo mpamvu nabakangurira ni nimwiyizire, mwigire aho abandi bari, mwiryohere. Hari n'aho ushobora kugera kubera ibi bikorwa byacu, ukabona abantu barimo baratangira kugushimanyira inzara, umwe niwe, undi si niwe, yewe reka nze, yewe ukabona umwe araje, undi araje, nuko hey, ukabona rwose, ukabona bakwishimiye, yewe amafoto. Barakwifata. Bo cyagiye twagiye i Karongi, urabyibuka? Ndabyibuka. Oya, wewe waragiye mu Ruhengeri. Harya i Karongi ejo bundi? Mm, Ah, oya, icyo gihe nyine nagiye Musanze. Karongi. Wariye amafoto. Mafoto, abana hose, icyo twita amafoto, nguhaye urwo rugero ukabona abana bishimye. Byitiranyije ko hari igihe nanjye nagiye gukinira i Rusizi. I Rusizi, yes. Icyo gihe nabwo hari abantu. Niyo mpamvu nshaka kuvuga nti ibi bintu byacu, ukabona abana barakwisangaho, ukabona abantu bakuru: "Mpi nimero, mpi nimero, mpi nimero." Ya minsi namaze i Huye 3, si 3 twamazeyo. Na n'ubu abanyeshuri aho kiriya kigo cya Huye, ko nari nagiye i Huye hariya yego, na n'ubu baracyampamagara: "Amafoto, amafoto, amafoto." Wabona ukuntu abantu bakwishimiye, bishimiye kukubona live, ukumva nawe uranezerewe. Nibyo byawe nabwaga, uvayo nawe wumva ubwonko Ubwonko bwose. bwose. Yes, aka ni akazi keza cyane. Ndabakangura, ni ukuri kw'Imana, nimwiyizire, nimuze, muze turyohe. Noneho mu gihe Muze mwozero. Muze mureho, ni muri kiriya gihe mukecuru Margarita azaba wenda aryamye, cyangwa se kuko kuva nzaba nkirambura amaso nkireba, nzaba nkiri mu gukina. Uzaba ukiri. Ariko navuga bati: "Mukecuru ntakiriho, musimbure, mudusimbure." Yes. None se ikibazo, kugera kuri bariya babosi babahamagara, kubageraho uko bigoye? Okay, ako ni akabazo keza cyane. Cyiza Tubwire. cy'amatsiko. Nka nyine. Utese nka uriya muntu namugeraho? Twamageraho dute sasa? Kugira ngo uriya muntu umugeraho mu buzima busanzwe, akazi ni nk'akandi kose. Burya ni urugero, nshobora kuba nziranye wenda na boss runaka, nkinira muri benshi. Iyo ngezeyo, niba amaze kumenyerana nawe, namubwira nti: "Ariko nari mfite umwana rwose, gerageza urebe ko wa Hari ukuntu. Hari ukuntu. Bantu banjye, ngo urabyumva? Bantu, hari Ubwo byabaye. Noneho rero, none se mukecuru, ntuma rero ati none ngo sasa ngo aze gukina. Icyo gihe kirazira kuvuga ngo ari usanzwe uzi gukina, sawa. Ndavuga nti: "Woye, naje ngwino, munaze mumwigishe umurimo, naze ubanze umuhe dukeya. Si ibiganiro nk'ibindi se? Si ururimi yumva se?" Icyo gihe byanga bikunda, hari igihe ujya kubona nti ngaho nyine Muzane. Cyangwa se niba wenda nawe reba ko wamuncengereza kwa kana Kwa runaka, nimba hano bidakunda. Yes, ni akazi nk'akandi Ni kose. ugutereta. Ni ugutereta nk'ibindi byose. Kandi Uwiteka iyo yabishyizemo ikashe, uravuga bikagenda. Ejo bundi yavuga ati: "Ya mukecuru, ngaho se Zana wa mwana zana wa wawe." mwana wawe. Sibyo? Ako kanya rwose ukagenda ukiyogereza ubwonko, ukaryoha. Munyandikire mbahe pasi, ntabyumvise? Muri kumva ukuntu azaba azabinjira. Oya, niko bigenda na Mutamwikundishaho. Urabona impamvu? None se ntabwo uba umuzi? Mba nabungere, njya nkumva telefone iraguhamagaye: "Nitwa kanaka, ye nashakaga, ye bite, ye no aha. None uri hehe?" "Naha n'aha n'aha." Ehe. "Hanyuma nzakina ndi nyina w'umukungukazi, nzakina ndi w'umukene, nzakina se mbize gute?" Icyo gihe yambwiye role zanjye, mbwira role zanjye uko zimeze. Iyo amaze kumbwira role, cyangwa niba nzakina ndi rubanda rugufi, mpita menya umwenda ibyo nzaba Uzaba nambaye. wambaye. Yego, nshobora gukinirana umwenda umwe nkarinda cyangwa ibiri. Nuko yaba ari numva yuko nti: "Iwanjye hameze hate?" Ati: "Iwawe hararyoshye, harateguye, ha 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 ha." Mpita menya ibyo nzajyana. Uhita umenya nimba uri bukinire i Kigali cyangwa uri bukinire umunyacyaro. Voilà. Aho ndabyumva Ngayombo. cyane. Ahwi. Bakunzi rero ba Shyaka BTV Show, mwabyumvise, yababwiye ngo munyureho, Nguyu. byabagira umuti. Nguyu. Nguyu. Ubwo rero bivuge ngo umuntu hari ukuntu ari kwiyumvamo impano zimubyiga, ko umuhamagare. Basi ntumuhamagare ari kumubwira ngo nshaka ngo ukiraho ya basi, banza ube n'inshuti ye. Ntizazapfa kukubwira ngo mujyane, umujyane, no. Banza umuvugishe, mube inshuti, aho utuntu nk'utwo, ubundi ntawe uzagira uko ubigenza. Yes. Oya, ni byiza cyane, ni ukuri. None se no mu buzima busanzwe, akazi ako ari ko kose, yaba ari ibiro, aho ariho hose, n'iki n'iki, uko byagenda kose, mushobora kwandika bati: "Muze mukore ibizamini." Tuvugishije ukuri, hajyayo abatsinze gusa. Hari Ahubwo se hashobora gushyiramo abatsinze bakeya, abandi bakajya bitewe n'ubucuti. N'urugero, akaba ari umwana wa mushiki wawe, akaba ari inshuti yawe, akaba ari umwana mwiganye, ni ngombwa umupasi umwanya. Umupasa rinye neza. Mu Kinyarwanda cyacu ubwo ni ukumukubita rinye. Yewe, ukamuhereza rinye ye none. None. Urumva rero, ibintu byose bigira aho bitangirira, bikagira Bikagira aho bigera, kandi n'urugendo. Ni urugendo. Ntabwo aka kanya wavuga ngo uraza Za? uhite utangira kwishyurwa, Oya. ubone inyungu ubona inyungu, zirenze. Oya, zirenze, oya. Ntabwo uzaza uyu munsi ngo utangire guhembwa nkawe. Ntabwo byakunda. Ntabwo byakunda. Nawe ibyo urabyumva. Rero icyo twakwigamo ni urugendo. Ibintu byose ni urugendo. Urugendo rwose. Kandi kudacika intege. Kandi voilà, kudacika intege, sibyo? None reka tuvuge hano twebwe dutuye ni mu mujyi wa Kigali. Hano muri uyu mujyi, umuntu ujya mu nzu yuzuye, bajya mu nzu yuzuye 100% ni bangahe muri uyu mujyi? Ni bake. Sibyo? Ashobora kuba hariho amabati, icyumba bidakinze, ejo agashyiraho urugi, ejo agashyiramo irido, cyangwa se hanze hakaba ari ibyondo nyine. Gutyo. Bigenda gutyo. biza. N'ibindi nawe rero ushobora kuza, ugomba kuza, ntagomba kuza uvuga ngo mumpe amafaranga runaka. Icyo gihe bigenze gutyo, utese nkatwe baduhemba gute? Ntabwo natwe ntabwo duhembwa Bingana. Bingana. Cyaka ashobora kumpa aya ngaya, nakumva anyemeye nkayemera, n'uriya akampa aya, nubwo duhuriye turi abantu wenda muri iyo filimi igizwe wenda n'urugero n'abantu 10, ntabwo duhabwa amafaranga Ntabwo angana. mwabwa angana. Kuko uganira na nyir'umushinga, akamenya uko wowe nawe mukiganirira. Hari ushobora kwemera aya, hari utakwemera aya ngaya, ariko mu gihe ushaka uje gushaka kugira ngo izina ryawe rimenyekane, ujye ahabona, ugomba kuza utuje gake, kandi ni nako kuri koko ntabwo akuvaniramo, ntabwo yakuvaniramo kameme. Ibyo urabyumva. Ariko uko ugenda uzamuka, niba wa mukino, kuko natangiye mvuga nti nshobora ngakina mvuga nabi cyangwa ngire gute, nkivana uwo ndi we nkaba uwa yaro. Nawe ushobora kuza ukakitinga nk'uko irore bayiguhaye, ujya kumva ukumva banditse ku mbuga kenshi: "Ni mumpe Runaka. Ewe uwakinnye ari Shyaka kanaka di muri ya filime na ukumva barimo barabaza batica mu gikari Bitewe n'uko nzi gutya. wakitinze. Yes, icyo rero iyo wamaze kugera aho ngaho kaba kabaye. Ngaho basi, urubyiruko ruri aha hanze rutugirira inama, rushaka gukira cyane rutavunitse. Ariko nyagasani, bene uwo ushaka gukira atavunitse, aho niho Nyine niba aje mu Voilà. kintu, nko urumva ko gukina sinema kwawe ni urugendo. N'urugendo wamfura. N'abandi bose ni urugendo. N'urugendo. Noneho akabona wowe kuri uru rwego, wenda kwa muri wenda muri mu ibanga baragushaka, muri kwiyenza baragukeneye. Ubwo turi kwirinda kuvuga ababosi. N'ubundi, hariya Turi kuvuga ibintu biri public. Noneho akaza nawe yexpectinga ko azahita amera nkawe. Murakoze cyane, ni urugendo nk'urundi. Ni urugendo. Urabona umwana avuka akiri gatoya, atazi iyo biva, atazi, ari uruhinja. Uko agenda, murabona étape par étape uko umwana agenda yongera yicara, yongera agenda, yongera amenya kugenda, yongera amenya kugira gute, kugeza igihe azavamo umuntu w'umugabo n'ibindi byose rero iki kintu. Yera. Ariko kandi ukinjira mu kintu ugikunze. Ugikunze. Ukinjira mu kintu ugikunze, atari ukuvuga ngo ndagira ngo bandebe, oya. Bandebe ntabwo ikora. Ntabwo ikora, ahubwo kora wowe bakurebe. Bakurebe. Okay, ubu noneho gahunda ni ugukora bakakureba. Très bien. Apana ngo bakurebe utanakoze. Utanakoze ntabwo bakureba. Ntabwo bakureba, ahubwo bagutera amabuye, cyangwa se ugakina ako ngako ntuzongera kandi ukantu Ntuzongera, ugahita ukavamo. Ukarangira. Ye. Yako Abantu babirambye mu baravunitse. Yes, ni ukuvuga ngo ubundi kandi iyo ushaka no kugira ngo reka noneho mbwire akantu njya mbwira umuntu unyatse ikiganiro wese niyo ngeze kuri tele. Mu nyumve, niba ari nabo n'abakobwa babikora, nundakarira ntacyo biraba bitwaye, ntabwo ari mujye. Bana banjye nkunda b'abakobwa, ndabakunda pe, murabizi. Impamvu nkunda abakobwa murayimbaza, ndayibasobanurira. Buriya nabyaye abahungu batanu n'umukobwa umwe, urumva ko nkunda abakobwa cyane. Mumbabarire, ntimukajye mukina mwambara ubusa. Buriya iyo ukinnye wambaye ubusa, okay, ubu ngubu sawa, urumva kuri urubyiruko, hari igihe uzageramo Imana iguha ubuzima, usunike ugire nawe abakuvaho, baba abakobwa, baba abahungu. Bajye bakubona. Ibi bintu ntibisaza. None se aho nawe uranchallenginze, aho sinategeka naba ariko No, script no, nta mwibabeshyera, nta muboss n'umwe wagutegeka ngo kina wambaye ubusa. Ahubwo iyo nkamwe mwebwe aba bakobwa, niba usomye script cyangwa guhe script ukumva yerekeyemo, igiye gukoresha, mwihangane, ijambo wenda ry'ubucapu se, ry'ubushinzi, cyangwa se ugakina ya ndaya twita ngo ni indangamirwa, ntibagikunda kuvuga ngo indaya, basigaye bavuga ngo ni indangamirwa, ukumva niyo role baguhaye kugira ngo ukore iyo yuzuze, ukumva ko ugomba kugenda amabere do aha hose hejuru aha ukabura yanitse. Nanjye ndi shobuja, ntabwo nanjye nabwira ngo sigaho. Ugasanga mwigize gutya, uzamuye ukuguru, ugoteye hejuru, iki kibero cyose kiri hanze. Kiri hanze. Njyewe nzi ko ibintu byose bikinwa biba No, byanditse. no, ntago ba databuja baba babigutegetse. Iyo ubyikoreye barakureka. Arakureka ko biba biri bumwinjirize. Biba biri bumwinjirize. Impamvu rero mbibabwira, abana banjye, ni iyihe? Urabikoze ubu ngubu, ariko uzagera igihe wigaye. Ni urugero, ugeze muri iki gihe, ugeze uba umaze kugira abakazana, Nawe umaze kugira abakwe, uriya mukwe wawe, uriya mukazana wawe n'abana bawe nibamara gukura, wenda dore uburangana gutya, ngo dore mama wa mwana, iyo agukubise amaso ni ikibazo. Ni ikibazo. Niba uri umwana w'umukobwa, kiriya kintu kizagusengera. Niba uri umwana w'umuhungu, umugore azajya aja akubwira ati: "Ego, ariko mama wawe yari umusitari." Ma ntavuge ngo nyoko iki, aravuga ati: "Ariko mama wawe yari umusitari." Ego, Wumve burya ngo dore bivuze. mama wawe, wumve sansa bivuga. Icyo gihe uzumva wishimye. Niyo mpamvu ujya mbabwira abana banjye: genda ukine, ibindi byose nakubwira iki, ariko ujye wirinda gukina ugaragaza uko Imana yakuremye. Ntabwo ari byo. Nushaka uba uteye neza hari kuko nibyo ukabona igitako cyiza kirashashagirana, ukabona uracyanitse, ntabwo ari byo mwana wanjye. Ukabona murambaye, sibyo, uricaye, iri bere ryose ukabona riciyemo kabiri gutya, aho hose uraryanikira iki, ko Imana izaguha ukaryonsa umwana wawe? Umugabo wawe Imana izaguha akaba ari we ugomba kuribirindura, akarikoza uko arishaka, umwana akarikoza uko arishaka. Wikoze isoni cya gihe ba bana bawe nibamara gukura. Erega nawe numara gukura ukabikubita amaso, nawe uzumva Uzigaye. wibaza uti: "Ariko ibi ni njye wabikoraga?" Nakubwira ko nagira ngo cyamumbabarire n'ukuri kw'Imana, basabye Ubwo rero imbabazi. Udushyiriyeho umucyo twe njyewe n'abandi dushobora kuba twari tuzi ko ariko boss aba yategetse. No, nta muboss n'umwe, ibi mbivuga muzabigerageze ubibaze n'abandi bose, nta muboss wakubwira ngo kina wambaye wambaye ubusa. Ye, gusa ahubwo wowe wumva ko iyo role baguhaye ni ariko we ikwerekeza. Ari ibikwerekeza. No nka boss rero nanjye ngomba kukuba baca umugani, bana banjye, ngo kutigaya bitera kugawa. Niba utibwirije ngo wambare, ngo wambare, ndaza kukubwira ngo ambara. Kandi wowe uzi ko biri bugucururiza ahubwo. Voilà. Okay. Yes. So rero ni akagaruka. Ni akagaruka. Bakunzi ba Shyaka TV Show, murabona rero ko umu acteur wacu turacyafite byinshi byo kuganira, ariko reka ducumbikire aha, turakomeza, tuzakomeza. N'utaha nzamugarura, n'ubutaha, n'ubutaha, kuko uyu ni mama wanjye. Ikindi nyine nanjye Nsorezaho. Nasorezaho, nimero azazibahe ujye umbaza, cyangwa se uzandike muri commentaire. Bajye muri comment. Ugiye muri mana kujya muri comment, ubwo nanjye nzaba mbireba, nanjye nzajya mbyisubiriza. Nzajya ngusubiza nibikunanira gusa, kandi muze tujye turyoha, twishime. Nimushaka kuntumira mutise tuzaze kugusura, ni karibu, mbahaye ikaze, muzaze. Ni karibu. So rero wakoze cyane kuza kuri Shyaka BTV Show. Yego. Twanejejwe no kukwakira. Murakoze cyane. Twizeye neza ko n'ubutaha nitugukenera turi kumwe. Uzagaruka Yes. ukaganiriza abakunzi ba Shyaka Ni ukuri kw'Imana rwose. Kandi Ishyaka nawe mujye mumubaza, nawe muzamusure. Nimureke mbabwire, nimureke twiyubakire igihugu, natwe ubwacu twiyubake. Ngo inshuti uyikura hehe? Ku nzira. Ku nzira. Noneho hari n'ibintu nsigaye duhe, ndakuze, nsigaye mbona imiryango yarabaye yaratandukanye, ugasanga abavandimwe baranganye, ugasanga sinzi. Niyo mpamvu hasigaye hariho amashyirahamwe menshi, aho kugira ngo ugire umuryango wawe ngo uze kugutabara, ugatabarwa n'amashyirahamwe. Niyo mpamvu rero ubwo nanjye nimuze mumbere umuryango. Turi kumwe na Shyaka, ahasigaye Bye bye, nakagaruka. Ayiwe, ubwo rero.